You're my everything.
Neo,
me. I thank you so much for your love. And I thank you for the anointing that you poured upon everyone here. Hallelujah.
bakaza mu nzu yawe Mana reka tuzahurire mu bwami bwawe reka destination ya nyuma yacu izabe mu bwami bwawe reka uzasange amatabaza yacu acyaka reka uzasange amatabaza yacu acyaka Mana ntago twakumenye ngo birangirire inaha gusa ahubwo dufite na gahunda yo kuzabana nawe igihe cyose umva twakumira Imana amashi ikomeje kubana natwe amen asabe duhaguruke ku maguru yacu bigushobokeye fatanye twese hamwe gushima Imana Imana nziza twabonye Imana amateraniro ya mbere turashima Imana cyane turi kumwe n'umukozi w'Imana Christian uturuka Masoro Restoration Church turamwakiriye niwe tugiye gukorana muri praise and worship tumukomere amashi tumwakira baza kujyana ibintu byiza nawe reka sabe aho uhagaze cyangwa se wicaye uzamure ijwi ryawe ushimire umwami w'abami mwami turagushimye tuguhaye icyubahiro tugushize hejuru y'amajuru uri mwiza uraganje uri Imana nziza uri Imana yacu uri ubuhungiro bwacu turagushimiye tuguhaye icyubahiro tugushize hejuru y'amajuru suko utari uriyo ahubwo mwami turabyibutse tugushize hejuru ya byose uri mwiza uraganje uri byose dukeneye mu buzima bwacu uri byose twifuza mu buzima bwacu tugushimiye umunsi udasanzwe tugushimiye umunsi w'umugisha tugushimiye umunsi w'umunezero tugushimiye mwami uburyo wabanye natwe mu gitondo nanone mwami muri aya masaha ntabwo dushidikanya ko mwami utari burushaho mwami kubana natwe turagushimiye twabonye ineza yawe twumvishe uvugana natwe mwami twongeye turagarutse ari abaje nonaha ari abatangiye kuva mu gitondo twese mwami turakunyotewe ni wowe dushaka ni wowe twifuza ni wowe twifuza mwami ngwino uganze muri byose ngwino uhabwe icyubahiro ngwino utegeke murengezi mwiza ngwino ukore ngwino ukore ngwino uganze ngwino uganze ngwino ukore ngwino mwami imitima yacu niwe dushaka niwe tumara inyota ni wowe buhungiro bwacu ni wowe mbaraga zacu ni wowe kubaho kwacu ni wowe gukomera kwacu ni wowe gusa ni wowe tuzindukiye hano dushaka ni wowe bihungiro bwacu Kristo ngwino ukore teke ngwino uvuge ngwino ukore mwami niwo twifuza murengezi mwiza manderebo zandarabo shete liandarabo zokotorebo chatandarabo masiti liandarabo zete yego uhagaze ku mazu zamuri ijwi rya busenge uyibwire ko wahageze uyibwire uburyo yifuza mbere yuko indirimbo zizamuka mbere yuko turirimba mbere y'ikindi cyose yibwire uti nahageze ni wowe nyotewe ni wowe nshaka ni wowe Kristo ni wowe riboshatandarabose masitiri andaraboshete mandekere bozandaraboshete tugushimira imbabazi zawe tugushimira urukundo rwawe tugushimira byinshi ukoze muri twe mwami icyumweru kikaba kirangiye turi amahoro mwami ntawakoze aksida mwami ntawarwaye ibyo byose nishimwe turagushimiye turagushimiye wera turagushimiye wera turagushimiye turagushimiye reka buri wese azamura ishimwe n'umutima muri kano kanya kuba ugihumeka kuba uriho kuba urimo kuvuga nabwo ni ubuntu n'ishimwe rikomeye ni wowe gusa dushima ni wowe dushima mwami ni wowe dushima ineza yawe ntawayivuga ngo ayirangize ineza yawe irahebuje imbabazi zawe nizo ziturinze nizo zituzengurutse nizo zidukomeje nizo zitumye tubaye muri Kigali nizo zitumye umuntu akiri mu kazi nizo zitumye umuntu agenda imbabazi zawe nizo gusa Kristo nizo mwami nizo gusa mwami nizo dushima izina ryawe rihabwa icubahiro
gukomera kwawe mwami kuganze, Mwuka Wera azategeke, Mwuka Wera azakore, Mwuka Wera yuzure hano, Mwuka Wera uradusezeranyije neza ngo ntabwo uzadusiga nk'imfubyi, uzadusigira umufasha ariwe Mwuka Wera. Uwo mufasha niwe dukeneye muri kano kanya. Iyo Mwuka Wera yamanutse confusion zivaho, iyo Mwuka Wera yamanutse ibyiringiro biragaruka, iyo Mwuka Wera yamanutse ijwi ryawe turaryumva, iyo Mwuka Wera yamanutse. Mwuka Wera turakwakiriye ukore mu mitima yacu, abateraniye hano mwami, abari online mwami, bari mu rugo, Mwuka Wera wasange nabo bagereho ibyo twigira hano. Mwuka Wera reboshata mashiti riandereboza taraboshe riandarabozo kotoreboshata ndaraboze risatandarabozo kotoreboshata ndaraboza mandekererebozi tiriandaraboshete rikatararabondekereboza ndarabosha riseterereboza ndakarabozete masitiriandarabozo kotoreboshata risatarabozendereboshata. Ni wowe gusa, niwe buhungiro bwacu, niwe dushize hejuru y'amajuru, tukuzamura ibiganza nk'abera duteraniye hano we Noble Family Church, tuvuga ngo uri mwiza, urera, uraganje, icyubahiro ni icyawe, ikuzo ni iryawe, tugukomeye amashyi, tukuvugirisha impundu, ntawe usa nawe, ni wowe gusa. Yes, Lord. Ni wowe gusa. Mwami turagushima, Mwami turagushima. Aya maboko tuyazamuriye wowe gusa. Uyu munsi twaje kuvuga ko ukomeye Mwami, twaje kuvuga ko ushizwe hejuru, twaje kuvuga ko atayindi Mana isa nawe. Ni wowe gusa ukwiye gushirwa hejuru, ni wowe zina twahawe gusa ryo gukirizwamo, ni wowe zina ryonyine twirata, ni wowe zina Yesu iyo rivuzwe Mwami ibintu bihinduka, ni wowe buhungiro, ni wowe gitare, ni wowe gakiza, ni wowe byose, ni wowe bwihisho. Mwami turagushima, Mwami turagushima. Ubwoko bwawe tuzamuye amajwi yacu, ubwoko bwawe twamisha amagambo yacu ngo ntawe usa nawe, nta wundi twirata, ni wowe gusa, ni wowe uyirato byacu, ni wowe gusa Mwami, ni wowe gusa Yesu, ni wowe gusa, ni wowe gusa. Ariko muzabura ijwi ryawe, umushimisha amagambo yawe. Ijambo ry'Imana rivuga ngo aho babiri cyangwa se batatu bateraniye mu izina rye, abari hagati muri twe. Uyu munsi ndumva ko ari kumwe natwe, ari kumwe natwe mu izina rye, ari kumwe natwe, araje tuganirize, araje tumwumve, araje. Haleluya. Mwami ni wowe gusa, ni wowe gusa. Mwami turagushima, Mwami turagushima, bivuye ku mitima turagushima, birenze amagambo turagushima, birenze ibitekerezo, birenze situation runaka. Ntabwo tugushima ko bimeze neza gusa, naho bimeze nabi turabigushimira. Turagushima ko atakondisiyo runaka ituma tugushima, ariko ari ubuzima bwacu. Mwami turagushima, Mwami turagushima. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hakinofise no kwirata, nani kindi zigera mbona, ataruno wanyeretse, nibwo nshima, nibwo nzirata. Nta kintu mfise no kwirata, nta n'ikindi zigera mbona. Oya Mwami, ataruno wanyeretse, nibwo nshima, nibwo nzirata. Mbega ubuntu butavurwa bwankuyeho,
ufise no kwirata nta kintu ufise no kwirata nta gihari mwami nta n'ikindi zigera mbona atari ubuntu bwawe wangiriye atari ubuntu wanyeretse nibwo nshima gusa uvuga uti nta kintu ufise